Okay, muraho neza nshuti zacu mwe mudahema kudukurikirana umunsi ku munsi. Nk'ibisanzwe iyi ni iya tubica n'inyansi Pozwa, aho tuba tuje gukosoramo ikizamini kiba kimaze gukorwa buri munsi. Uyu munsi wakibaza nese nje mbazaniye iki? Uyu munsi nta kindi mbazaniye, ni ikizamini kimaze gukorwa, tugiye kugikosoramwo. Nizere tugiye kubana. Ugiye gufata agapapuro n'ikaramu yanjye, njya nsoma ikibazo n'ibisubizo, uhitemo igisubizo cy'ukuri wandike ku gapapuro kawe. Uratubwira muri comment amanota wari bugire mu kino kizamini cyakozwe uyu munsi. Wifuza ko twagusabira code ya Prezwa, code ya Prime cyangwa se kwihugura, twandikire kuri WhatsApp cyangwa se uduhamagare kuri izo nimero kureba kuri screen yawe tugufashe. Hano mbibutsa ko tubafitiye urubuga rugufasha kwiga ku minota 20 system igenda igukosora. Jya muri Chrome yandikamo ihugura.dutsinde.rwa. Twihuse cyane ku kibazo cya mbere uyu munsi cyabazaga kiti: iki cyapa gisobanura iki? Uri kubona icyapa gisobanura iki? Kuri A bari kutubwira ngo guhagarara aho abanyeshuri bambukira, B baratubwira ngo guhagarara akanya gato, C bakatubwira ngo ibindi binyabiziga bigomba kuguha inzira, D bakatubwira ngo gutanga umwanya ku bindi binyabiziga iburyo bwawe. Wowe uri kubona ni igisubizo kikwerekeye, uri kubona ari A ni uguhagarara aho abanyeshuri bambukira, B ni uguhagarara akanya gato, C ibindi binyabiziga bigomba kuguha inzira, D gutanga umwanya ku bindi binyabiziga iburyo bwawe. Andika igisubizo kiri kuri gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni B. Kino cyapa kirasobanura ngo hagarara akanya gato. Wowe nk'umuyobozi mu gihe na kino cyapa imbere yawe, uba ugomba guhagarara akanya gato. Twese ku kibazo cya kabiri uyu munsi cyabazaga kiti: amatara ndangaburumbarare agomba kubonwa nijoro igihe ijoro rikeye n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ya. Amatara ndangaburumbarare agomba kubonwa nijoro igihe ijoro rikeye n'umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera ya. Iyo tuvuze ati nijoro igihe ijoro rikeye, ni nijoro igihe ubona ko mu kirere nta bicu birimo. Kuri A bari kutubwira ngo ni muri metero 50 nibura, B bakatubwira ngo ni muri metero 100, C bakatubwira ngo ni muri metero 150, D bakatubwira ngo ni muri metero 200 nibura. Wowe uri kubona ni igisubizo kikwereka iki? Uri kubona amatara ndangaburumbarare agomba kubonwa n'umuyobozi w'ikinyabiziga uri mu iyihe ntera, cyangwa se umuyobozi w'ikinyabiziga kiri mu ntera yihe? A ni metero 50 nibura, B ni metero 100, C ni metero 150, D ni metero 200 nibura. Andika igisubizo kiri kuri gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni D. Ni ikinyabiziga ni umuyobozi w'ikinyabiziga uri mu ntera nibura ya metero 200 nibura. Tukiri kuri kino kibazo cya kabiri, mbibutsa ko ibinyabiziga bigomba kugira amatara ndangaburumbarare ni ibinyabiziga bifite ubugari bwa metero 2 na santimetero 10. Wogeza kwica na stand up twara utarakanda subscribe, kanda subscribe, like, comment, share kugira ngo ujye ubona icyo dushyira cyose, kubera ko ni icyatuma ujya mu kizamini ugakora rimwe ugahita utsindira provitoire yawe. Intego yacu hano nka provitoire ni ugukora rimwe ugatsinda tugatsinda. Ikibazo cya gatatu uyu munsi cyabazaga kiti: ese ngomba, uri kubona hano ngomba gukora iki? Hano bari kutwereka ifoto, umuhanda uriho n'icyapa. Kino cyapa kiriho ni icyapa tuzi nka tanga inzira, ariko hari kwiyongeraho ibindi bintu. Handitseho stop, hakaba handitseho na metero 100. Ibi wakibaza ni se bishatse kuvuga iki cyangwa bisobanuye iki? Hari icyapa cyatanga inzira ariko cyanditseho amagambo nka stop na metero 100. Reka turebe mu bisubizo baduhaye. Kuri A bari kutubwira ngo guhagarara igihe gito kuri iki cyapa cy'umuhanda, B guhagarara ngatanga inzira kuri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa, C gutanga inzira nkahagarara iyo ari ngombwa muri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa, D nta gisubizo kikuri kirimo. Ubundi kubona ni igisubizo kikwereka, uri kubona ari A guhagarara igihe gito kuri iki cyapa cy'umuhanda, B guhagarara ngatanga inzira kuri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa, C gutanga inzira nkahagarara iyo ari ngombwa muri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa, D nta gisubizo kikuri kirimo. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni B, ni uguhagarara ngatanga inzira kuri metero 100 ntaragera kuri iki cyapa. Iki ni cyo gisubizo cy'ukuri. Twakomeje n'ikibazo cya kane uyu munsi cyabazaga kiti: ahatari mu nsisiro umuvuduko ntarengwa mu isavurumoteri ni. Atari mu nsisiro, umuvuduko ntarengwa mu isaha w'ibilomoteri ni A, ibirometero 50, B, ibirometero 40, C, ibirometero 30, D, nta gisubizo gikwiye kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo gikwiye kiri kubona ari A ni ibirometero 50, B ni ibirometero 40, C ni ibirometero 30, D nta gisubizo kikuri kirimo. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni A, ni ibirometero 50. Hano igisubizo kikuri ni A, ni ibirometero 50. Twakomeje n'ikibazo cya gatanu uyu munsi cyabazaga kiti: nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba, igihe ijoro rikeye, kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Nijoro amatara yo kubisikana y'ibara ryera cyangwa y'umuhondo agomba, igihe ijoro rikeye, kumurika mu muhanda nibura mu ntera ikurikira. Ese ni mu yihe ntera? A ni metero 100, B ni metero 50, C ni metero 40, D nta gisubizo kikuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo kikuri kiri uri kubona ari A ni metero 100, B ni metero 50, C ni metero 40, D nta gisubizo kikuri kirimo. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni C, ni metero 40. Amatara yo kubisikana nijoro igihe ijoro rikeye aba agomba kumurika mu muhanda nibura mu ntera ya metero 40. Ikibazo cya gatanu uyu munsi cyabazaga kiti, sorry, cya gatandatu. Ikibazo cya gatandatu uyu munsi cyabazaga kiti: ese ku byerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurumuri uretse ibitegetswe, ariko nibiri amatara akurikira. Ku byerekeye kwerekana ibinyabiziga no kumurika kwabyo ndetse no kwerekana ihindura ry'ibyerekezo byabyo, birabujijwe gukora andi matara cyangwa utugarurumuri uretse ibitegetswe, ariko ntibireba amatara akurikira. Ese ni ayahe matara bitareba? Kuri ya bari kutubwira ngo ni amatara ndanga, B bakatubwira ngo ni amatara imbere mu modoka, C bakatubwira ngo ni amatara ndanga burumbarare, D bakatubwira ngo ibisubizo byose ni byo. Wowe uri kubona hano igisubizo kikuri uri kubona ari A ni amatara ndanga, B ni amatara ari imbere mu modoka, C ni amatara ndangaburumbarare, D ibisubizo byose ni byo. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni B, ni amatara ari imbere mu modoka. Ibi ntabwo bireba amatara ari imbere mu modoka, kubera ko amatara imbere mu modoka uyu munsi ushobora kuyahindura icyatsi, ejo ukayahindura umuhondo, ejo ukayahindura umutuku, urabyemerewe. Ariko andi matara ari ku kinyabiziga kugira icyo wahinduraho birabujijwe, cyangwa se utugarurumuri kuba wagira ikintu uhinduraho ntibyemewe, usibye amatara imbere mu modoka niyo uba ugomba guhindura uko ushaka. Ikibazo cya karindwi uyu munsi cyabazaga kiti: iki cyapa gisobanura ibi bikurikira. Iki cyapa gisobanura ibi bikurikira. Ese gisobanura ibihe? A, birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga, B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya, C, A na B ni ibisubizo byo kuri, D nta gisubizo gikwiye kirimo. Wowe uri kubona hano igisubizo kikwiye uri kubona ari A, birabujijwe kunyura ku kindi kinyabiziga, B, gutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya, C, A na B ni ibisubizo byo kuri, D nta gisubizo gikwiye kirimo. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni B, ni ugutambuka mbere kw'ibinyabiziga bituruka aho ujya. Ibinyabiziga biba biri guturuka imbere ya mu maso yawe nibyo biba bigomba gutambuka mbere. Kino cyapa kiri mu bwoko bw'ibyapa byo gutambuka mbere, gifite ishusho n'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera, ibirango by'umutuku n'umukara. Twese ku kibazo cya munani uyu munsi cyabazaga kiti: ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba harenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. Ahari hejuru cyane y'ubuso bumurika amatara ndangambere na ndanganyuma ntihashobora kuba aharenze ibipimo bikurikira hejuru y'ubutaka iyo ikinyabiziga kidapakiye. Ese ni ibihe bipimo? A ni metero 1 na santimetero 50, B ni metero 1 na santimetero 75, C ni metero 1 na santimetero 90, D ni metero 2 na santimetero 10. Wowe uri kubona hano igisubizo kikwereka uri kubona ari A metero 1 na santimetero 50, B metero 1 na santimetero 75, C metero 1 na santimetero 90, D metero 2 na santimetero 10. Wowe uri kubona uramutse uhuye n'iki kibazo mu kizamini cyawe uri gukora hano, wahitamo ikihe gisubizo cy'ukuri? Wahitamo A, wahitamo B, wahitamo C cyangwa wahitamo D? Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi ni C, ni metero 1 na santimetero 90. Niba utari wahisemo C, bino bibazo biragenda bikagaruka buri munsi, ni ikigaruka mu kizamini cyawe uri bukore uza kuza guhitamo C. Ikibazo cya cyenda uyu munsi cyabazaga kiti: icyapa kivuga ugutambuka mbere kw'ibinyabiziga biturutse imbere gifite amabara akurikira. Icyapa kivuga gutambuka mbere y'ibinyabiziga biturutse imbere gifite amabara akurikira. Ese gifite ayahe mabara? Kuri A bari kutubwira ngo ubuso ni umweru, B bakatubwira ngo ikirango ni umutuku n'umukara, C bakatubwira ngo ikirango ni umweru n'umukara, D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A, ubuso ni umweru, B, ikirango ni umutuku n'umukara, C, ikirango ni umweru n'umukara, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Kubera ko igisubizo cy'ukuri ikirango ni umutuku n'umweru. Twakomeje n'ikibazo cya 10 uyu munsi cyabazaga kiti: icyemezo cy'isuzuma cy'ikinyabiziga kimara igihe kingana iki? Icyemezo cy'isuzuma ry'ikinyabiziga kimara igihe kingana iki? Kuri A hano bari kutubwira ngo ni amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi. B baratubwira ngo ni amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi. C baratubwira ngo ni imyaka 2. D baratubwira ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri. Wowe uri kubona hano igisubizo cy'ukuri iki? Ese uramutse uhuye n'iki kibazo mu kizamini cyawe uri bukore, hano uri kubona wahitamo ko igisubizo cy'ukuri ari iki? Wahitamo A, amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi, B, amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi, cyangwa wahitamo C, imyaka 2. Ese wahitamo D? A na B ni ibisubizo by'ukuri. Yandika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni D, A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aho ari kutubwira ngo ni amezi 6 ku binyabiziga bikora ubucuruzi, B ikatubwira ngo ni amezi 12 ku binyabiziga bidakora ubucuruzi. Rero A na B ni ibisubizo by'ukuri, niyo mpamvu twahisemo inyuguti ya D ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri. Ikibazo cya 11 uyu munsi cyabazaga kiti: uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburemere ntarengwa ku binyabiziga bifite imitambiko 3 cyangwa irenga hatarimo amakuzungu ni? Uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na minisitiri ushinzwe gutwara abantu n'ibintu, uburemere ntarengwa ku binyabiziga bifite imitambiko 3 cyangwa irenga hatarimo makuzungu ni? A, toni 10, B, toni 12, C, toni 16, D, toni 24. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri iki? Uri kubona ari A, toni 10, B, toni 12, C, toni 16, D, toni 24. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni C, ni toni 16. Wowe ugeze kuri channel Tsinda Polisi, utarakanda subscribe, kanda subscribe kugira tujye tubona umunsi ku munsi. Wibuke gukanda ukazogera, ujye ubona amasomo tugiye dushyira buri munsi. Niba dusanzwe tubana, kanda like, comment, share, dukomezanye gatanu ku kandi. So rero ikibazo cya 12 uyu munsi cyabazaga kiti: ese muri ibi byapa bikurikira ni ikihe cyerekana ko umuyobozi ukibonye yemerewe gutambuka mbere y'abaturutse aho agana mu nzira ifunganye? Ikibazo cya 12 kiri kubaza ngo muri ibi byapa bikurikira ni ikihe cyerekana ko umuyobozi ukibonye yemerewe gutambuka mbere y'abaturutse aho agana mu nzira ifunganye? Ugeze mu nzira ifunganye, none wasanze bino byapa bine. Ngo muri ibi byapa bine, ngo ni ikihe cyerekana ko umuyobozi ukibonye yemerewe gutambuka mbere y'abaturutse aho ari kugana, aho ari kwerekeza? Mu bisubizo baduhaye, kuri A bari kutubwira ngo ni icyapa cya B6, B bakatubwira ngo ni icyapa cya A19, C bakatubwira ngo ni icyapa cya B3, D bakatubwira ngo ni icyapa cya A22A. Wowe uri kubona ari ikihe cyapa? Uri kubona ari A, icyapa cya B6, B, icyapa cya A19, C, icyapa cya B3, D, icyapa cya A22A. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A. Ni kino cyapa cya B6. Iki cyapa cya B6, iki ngiki uri kureba, iki rwose, iki nicyo cyemerera umuyobozi ukibonye gutambuka mbere y'abaturutse aho agana mu muhanda ufunganye. Iki ngiki ubona gifite ibirango by'umutuku n'umweru. Rero igisubizo cy'ukuri ni A. Twakomeje n'ikibazo cya 13 uyu munsi cyabazaga kiti: Itara ryo guhagarara ry'ibara ritukura rigomba kugaragara igihe ijuru rikeye nibura mu ntera ikurikira. Itara ryo guhagarara ry'ibara ritukura rigomba kugaragara igihe ijuru rikeye nibura mu ntera ikurikira. Ese mu yihe ntera? A, metero 100 ku manywa na metero 20 mu ijoro. B, metero 150 ku manywa na metero 50 mu ijoro. C, metero 200 ku manywa na metero 100 mu ijoro. D, nta gisubizo kikuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo kikuri kiri kubona ari A, ni metero 100 ku manywa na metero 20 mu ijoro. B, metero 150 ku manywa na metero 50 mu ijoro. C, metero 200 ku manywa na metero 100 mu ijoro. D, nta gisubizo kikuri kirimo. Yandika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo, kubera ko nta tara ribaho rishobora kuba ryamurika mu ntera ya metero 100 ari ku manywa, noneho byagira nijoro rikamurika muri metero 20 mu ijoro, cyangwa se ribe ryamurika muri metero 150 ku manywa, noneho byagera nijoro rikamurika muri metero 50. Ubundi tuzi ko nijoro nibwo itara rimurika mu ntera ndende kurusha ku manywa. Niyo mpamvu rero hano tugomba guhitamo ko ari nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twakomeje n'ikibazo cya 14 uyu munsi cyabazaga kiti: iki cyapa gisobanura iki aho banyura bazengurutse? Iki cyapa gisobanura iki aho banyura bazengurutse? Aho banyura bazengurutse nariya mu ndimi z'amahanga twita ngo ni muri rond-point. None ugeze muri rond-point usanzemo kino cyapa dusanzwe tuzi ko cyitwa tanga inzira. Ugisanze muri rond-point, ngo noneho kizaba gisobanuye iki imbere yawe? Kizaba kiri kukubwira iki? Kuri A bari kutubwira ngo kizaba gisobanura ngo tanga inzira ku binyabiziga biri mu muhanda munini. B bakatubwira ngo tanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso. C bakatubwira ngo tanga inzira ku makamyo na za otobisi. D bakatubwira ngo ibinyabiziga byose uretse amapikipiki bigomba gutanga inzira. Uri kubona ni igisubizo kikorera iki? Uramutse uhuye n'iki kibazo mu kizamini cyawe uri gukore, uri kubona hano wahitamo ikihe gisubizo cy'ukuri? Wahitamo A, ni tanga inzira ku binyabiziga biri mu muhanda munini, cyangwa wahitamo B, tanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso? Ese wahitamo C, ni tanga inzira ku makamyo na za otobisi, cyangwa wahitamo D, ibinyabiziga byose uretse amapikipiki bigomba gutanga inzira? Hano rero igisubizo gikwiye nta kindi ni B, nitanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso. Tukiri kuri kino kibazo, ikindi nababwiraho ni uko iyo tugiye kwinjira hariya banyura bazengurutse, cyangwa se hariya mu ndimi z'amahanga twitwa ngo ni muri rond-point, ni uko igihe cyose twinjirira iburyo. Twinjirira iburyo. Icyo ni ikibazo nacyo babaza mu kizamini rwose, twinjirira iburyo. Rero kino cyapa iyo ugisanze hariya banyura bazengurutse cyangwa se hariya muri rond-point, kiba kiri kubwira ngo tanga inzira ku binyabiziga biturutse ibumoso. Ibinyabiziga biturutse ibumoso ni byandi byamaze kwinjira mbere yawe aho banyura bazengurutse, nibyo biba biri ibumoso bwawe. Ikindi rero, wenda ikindi kibazo bakunda kubaza hariya muri rond-point, barakubaza ni se iyo umaze kwinjira hariya banyura bazengurutse, ni iki uba ugomba kwitondera nk'umuyobozi? Nta kindi, uba ugomba kwitondera ibinyabiziga biri guturuka ibumoso bwawe, umuvuduko bifite ndetse n'intera iri hagati yawe nabyo. Icyo ni ikibazo kindi bakubaza hariya banyura bazengurutse. Mba mbikubwiye mbegeye kugira ngo nawe nabyo uzabashe kumenya igisubizo uhitamo cy'ukuri. So rero niba utarakanda subscribe kuri channel ya Sindapfezwa, kanda subscribe kugira ngo ujye ubona ayo masomo buri munsi. Wibuke no gukora ku kazogera kugira ngo utazacikwa n'andi masomo akurikira. Ikindi nababwira ni uko mbere y'uko ujya mu kizamini cyawe, genda witwaje indangamuntu yawe. Niba ugiye gukora ikizamini, genda witwaje indangamuntu yawe. Nta kindi cyangombwa kiba cyemewe cyasimbura indangamuntu yawe. Genda ugiye kuzana provisoire yawe, ugenda ugiye kugerageza amahirwe, kubera ko hano ibibazo byose uba ugiye guhura nabyo hano tuba twabikosoye, kubera ko ibizamini byose bikorwa buri munsi tuba twabikosoye. Buri kimwe cyose usanga mu kizamini rwose hano tuba twagikosoye. Niyo mpamvu uba ugomba kugenda ukazana ibyangombwa byawe polisi yakubikiye. Ikibazo cya 15 uyu munsi cyabazaga kiti: ubugari bwa romoruki ntiburenza ubugari bw'ikinyabiziga kiyikurura iyo ikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Ubugari bwa romoruki ntiburenza ubugari bw'ikinyabiziga kiyikurura iyo ikuruwe n'ibinyabiziga bikurikira. Ese ni ibihe binyabiziga? A, igare; B, velomoteri; C, ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo; D, nta gisubizo kikuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo kikuri kiri kubona ari A, ni igare; B, velomoteri; C, ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo; D, nta gisubizo kikuri kirimo. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi, ni C, ni ipikipiki ifite akanyabiziga kometse ku ruhande rwayo. Niba utari wahisemo C, bino bibazo bigaruka buri munsi, ngigaruka mu kizamini cyawe uri bukore, uze kuza guhitamo C. Ikibazo cya 16 uyu munsi cyabazaga kiti, ikibazo cya 16 kigiye kubaza kiti: iyo akanyabiziga gasunikwa cyangwa ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye, uwo muyobozi agomba gukora ibi bikurikira. Iyo akanyabiziga gasunikwa cyangwa ibyo gatwaye bidatuma umuyobozi abona neza imbere ye, uwo muyobozi agomba gukora ibi bikurikira. Ese uwo muyobozi agomba gukora iki? Kuri A bari kutubwira ngo ni ugushaka umuherekeza, B bakatubwira ngo ni ugukurura ikinyabiziga cye, C bakatubwira ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A, ni ugushaka umuherekeza; B, ni ugukurura ikinyabiziga cye; C, A na B ni ibisubizo by'ukuri, D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni B, aba agomba gukurura ikinyabiziga cye. Niba utari wahisemo B, bino bibazo biragenda bikagaruka buri munsi, nikigaruka mu kizamini cyawe uri bukore, uze kuza guhitamo B. Ikibazo cya 17 uyu munsi cyabazaga kiti: muri iri sangano ry'umuhanda hari icyapa gisobanura guhagarara n'umurongo wera urombereje mu nzira. Ni iyihe mpamvu hari iki cyapa cyo guhagarara hano? Muri iri sangano ry'umuhanda hari icyapa gisobanura guhagarara n'umurongo wera urombereje mu nzira. Ese ni iyihe mpamvu hari icyapa cyo guhagarara hano? Uri kubona ko hano hari umuhanda munini n'undi muhanda muto uri kwinjira muri uyu munini, ariko uyu muto uri kubona ko uriho kino cyapa cyanditseho amagambo nka stop ndetse n'umurongo urombereje mu nzira. Ngo ni iyihe mpamvu hari kino cyapa? Kuri A bari kutubwira ngo impamvu biragoye kubona neza mu muhanda munini, B bakatubwira ngo umuvuduko mu muhanda munini wavanyweho, C bakatubwira ni mu isangano ry'umuhanda rikoreshwa cyane, D bakatubwira ngo hari imirongo iburira ibyago bitunguranye. Wowe uri kubona ni igisubizo kikuri iki? Uri kubona ari A, biragoye kubona neza mu muhanda munini; B, umuvuduko mu muhanda munini wavanyweho; C, ni mu isangano ry'umuhanda rikoreshwa cyane; D, hari imirongo iburira ibyago bitunguranye. Andika igisubizo kikuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo kikuri nta kindi, ni A. Ni ukubera ko biragoye kubona mu muhanda munini, niyo mpamvu hari kiriya cyapa cya stop gisobanura ngo hagarara akanya gato kugira ngo ubanze urebe neza mu muhanda munini, kubera ko biragoye kuba wabona neza mu muhanda munini. Mbere y'uko winjiramo rero ugomba kubanza guhagarara. Rero bakoresha kino cyapa cya stop kugira ngo nuhagera uhagarare. Kandi tuzi ko kino cyapa cya stop, niyo nta kinyabiziga uba ubona, mu gihe ukihasanze uba ugomba guhagarara. Niyo nta kinyabiziga ubona ugomba guhagarara. Twakomeje n'ikibazo cya 18 uyu munsi cyabazaga kiti: ibinyabiziga bikoreshwa nka tagisi bitegereza abantu mu nzira nyabagendwa bishobora gushyirwaho itara ryerekana ko ikinyabiziga kitakodeshejwe. Iryo tara rishyirwaho ku buryo bukurikira: ibinyabiziga bikoreshwa nka tagisi bitegereza abagenzi mu abantu mu nzira nyabagendwa bishobora gushyirwaho itara ryerekana ko ikinyabiziga kitakodeshejwe. Iryo tara rishyirwaho ku buryo bukurikira. Ese iryo tara rishyirwaho ku buhe buryo? Kuri A bari kutubwira ngo ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga, B bakatubwira ngo ni itara ry'icyatsi rishyirwa ibumoso, C bakatubwira ngo ni itara ry'umuhondo rishyirwa inyuma, D bakatubwira ngo A na C ni ibisubizo by'ukuri. Wowe uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari iki? Uri kubona ari A, ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga, B ni itara ry'icyatsi rishyirwa ibumoso, C ni itara ry'umuhondo rishyirwa inyuma, D, A na C ni ibisubizo by'ukuri. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi, ni A, ni itara ry'icyatsi rishyirwa imbere ku kinyabiziga. Niba utari wahisemo A, bino bibazo biragenda bikagaruka buri munsi, nikigaruka mu kizamini cyawe uri bukore uze kuza guhitamo A. Ikibazo cya 19 uyu munsi cyabazaga kiti: Ngo ni ikihe cyapa cyerekana gutambuka mbere mu isangano cy'umuhanda? Uri kubona muri bino byapa uko ari bitatu, ari ikihe kinyemerera gutambuka mbere mu masangano y'umuhanda? Ubwo hano bari kutubaza icyapa cyo gutambuka mbere. Kuri A bakatubwira ngo ni icyapa cya B3. Icyapa cya B3 ni kino kibanza. B bakatubwira ngo ni icyapa cya A22, ni kino kirimo hagati. C bakatubwira ngo ni icyapa cya A20, ni kino kiri guheruka. D bakatubwira ngo ibisubizo byose ni ukuri. Uri kubona hano igisubizo gikora iki? Uri kubona ari A, icyapa cya B3 B, icyapa cya A22 C, icyapa cya A20 D. Ibisubizo byose ni ukuri. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ni icyapa cya B3, nicyo kinyemerera gutambuka mbere. Kino cyapa cya B3 nicyo kikwemerera gutambuka mbere mu masangano y'umuhanda. Twakomeje n'ikibazo cya 20 uyu munsi cyabazaga kiti: iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungurwa ku kinyabiziga, ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira. Iminyururu n'ibindi byuma bifashisha bishobora kuvanwaho cyangwa binagana hatabariwemo ibimenyetso byerekana ibyerekezo bigomba gutungurwa ku kinyabiziga, ku buryo igihe byizunguza bitarenga impande zihera uburumbarare bw'ikinyabiziga, kandi ibyo byuma bifashisha ntibigomba gukururuka ku butaka, ariko ibyo ntibibujijwe ku binyabiziga bikurikira. Ese ni ku bihe binyabiziga bitabujijwe? Kuri A bari kutubwira ngo ni imashini zihinga, B bakatubwira ngo ni ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi, C bakatubwira ngo A na B ni ibisubizo by'ukuri, D bakatubwira ngo nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Uri kubona ni igisubizo cy'ukuri ari cyo. Uri kubona ari A ni imashini zihinga, B ni ibinyabiziga bitwaye ibintu bidashobora gufata inkongi, C A na B ni ibisubizo by'ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Andika igisubizo cy'ukuri ku gapapuro kawe. Hano igisubizo cy'ukuri nta kindi ni A, ni imashini zihinga. Ibyo ntabwo bibujijwe ku mashini zihinga. Wowe rero twabanye, twatwiye video ku musozo, wakoze cyane. Imana ikomeze ikugirire neza cyane. So rero wadukandiye akanyenyeri mu buryo bwo kudushimira cyangwa se kudusapotinga, warakoze cyane. Imana isubiza kwe, nyamuneka mbere y'ikizamini no gusenga na nyuma y'ikizamini no gusenga, Imana izabidufashemo. Twandikiye kuri WhatsApp cyangwa se uduhamagare niba wifuza ko twagusabira kode ya préliminaire, kode ya permis cyangwa se kwihugura. Twandikire tugufashe. Hano mbibutsa ko tubafitiye urubuga rugufasha kwihugura ku minota 20, aho system igenda ikosora. Jya muri Chrome yawe wandikemo yugura.dutsinde.rw. Kuri TikTok ni Ejo Hawe Official, mugende hose mukande follow, mujye mudukurikirana umunsi ku munsi, mubone amasomo magufi tugenda dushyiraho buri munsi. Mwese muri kwitegura gukora ikizamini cya préliminaire, tubifurije amahirwe masa, kandi Imana izabibafashe. Musore rero mukomeze mugire ibihe byiza, muhorane Imana ndetse n'amafaranga menshi cyane. Turabakunda, ciao ciao.